Abagore batatu bari inshuti. Umwe bamwitaga Jackie, undi bamwita Jeannette, undi bamwita Jeannine. Barakundanaga cyane. Buri umwe yabagaza amabanga ya mugenzi wiwe. Bari inshuti ku rwego rukomeye, ku buryo buri wese yagombaga kumenya uko undi yarayi n'uko undi yiriwe. Barakundanaga birenze urugero. Ariko muri abo bagore bose nubwo bakundanaga, ntabwo bari bahuje imirimo. Buri wese yari afite icyo akunda n'undi afite icyo akunda. Abagore uko bakomeje kugenda bakundana, banakururana cyane, niko urukundo rwabo n'ubushuti bwabo bwagendaga bwiyongera. Umwe muri uwo nguwo witwaga Jackie ntabwo yakundaga gukora cyane, ahubwo yakundaga kuvuga abandi. Igihe cye kinini yagitaga ari kunegura bagenzi biwe. Jeannine agize ingaramu bajije impamvu yanga gukora ahubwo akirwa avuga bagenzi be nabi. Jackie yaramusubije ati, erega burya icyo uzaba cyo ntaho kijya, kandi burya umugisha w'umuntu umuntu arawuvukana, ntabwo ari ikintu umuntu yirirwa ahatanira cyane. Jeannine byaramubabaje, warakomeza arakora kandi akomeza gukora ibyo yari asanzwe akora kenshi cyane. Igihe cyarageze Jackie atangira kugirira Jeannette ishyari, akajya yirirwa amuvuga kandi yari inshuti ye magara, akababwira bagenzi be ati, murase murabona uriya mugore azagera kujya mana ni ukwirirwa kwabagura yikorera gusa, ntabwo ashobora kuba yafata umwanya basi ngo aruhuke. Ibintu bye byose yabihariye imirimo. Njye narumiwe ubu ngubu. Yaratangiye amugirira ishyari cyane, akajya abuza abashuti be kuba bajya kumusura. Ahubwo yatega mwijya kumusura, uriya ntabwo yabubonera umwanya, nta nubwo yabona umwanya wo kuba yaganira nawe. Igihe Jeannine yabibonaga byaramubabaje cyane, yafashe gahunda yo kuza gusura Jackie n'inshuti ye ngo ayiganirize. Acyagira amubwira ati, Jackie amakuru? Jackie yamusubije ati, yo ni meza cyane, twumva nishimye kuba mwongeye guhura nawe. Jeannine yamubwira ati, nanjye nari ngo kumbi ako Jackie, hashize igihe kingana iki tutaganira? Jackie yaramusubije ati, yo birashoboka ko hashobora kuba hashize nk'amezi abiri. Ko numva iyo mezi abiri ari menshi. Jackie yamubwiye ati, wenda birashoboka, mwebwe mufite akazi, mufite ibintu byinshi byo gukora. Ako ngiye nta kintu kirenze mba ndimo ndakora, andanga niyicari. Jeannine yarongera amubaza ati, harya bimaze kuba ryari? Jackie yamubwiye ati, ndabona bimaze kuba saa tatu n'igice. Barakomeje baraganira igihe kinini cyane, baraganira biratinda. Igihe kigeze baratangira bagahita ariko amakuru ya Jeannette. Jackie yamubwiye ati, Jeannette ameze neza nsigaye mbona yewe yarakize yateye imbere, ariko ngiye mbona bitazamuhira. Ntabwo gukira kuriya byaguhira pe. Jeannine yamubajije ati, kubera iki? Jackie yamusubije ati, erega ntabwo biriya bintu ari byiza, nuko tubona byikururamo kenshi. Jackie yarongeye aramubwira ati, erega Jeannine asigaye anirata, naba ashaka kuvugana n'abantu ngo yagize amafaranga, ngo erega data asigaye andusha amafaranga nta nubwo yavugana nanjye. Jeannine byaramubabaje cyane, yarongeye amubwira ati, yo mbarura umbwire isaha. Jackie yamubwiye ati, ndabona bimaze kuba nka saa yine. Jeannine yamubwiye ati, ewe amasaha ari kwirukanka cyane, kandi nifuzaga gutaha. Arongeye amubaza ati, harya mbwira harinzeho iminota ingahe saa tanu? Yamubwiye ati, harinzeho iminota icumi. Jackie yahise amubaza ati, koko Jeannine ni kubera ko uri gukunda kumbaza ibintu by'amasaha cyane? Jeannine yamubwiye ati, Jackie inshuti yanjye, nk'uko ubona urushinge rudahagarara kugenda, niko nawe nta kintu ushobora kuba wakora uhagarika umuntu gutera imbere kandi akora, kandi ubuzima bwe bwose yarabuhariye akazi, niko nuko nguko bitakunda. Nk'uko we wirirwa ufata umwanya wawe wicaye uri kuvuga abantu, nta kintu na kimwe ushobora kuba wageraho, ariko we kwereka ari gukora nibyo agomba gutera imbere, kandi agakura buri kimwe kugira ngo agere ku byiri byinshi yifuza. Jackie yumvishije yigaye mu mutima wiwe, niko guhita abwira Jeannine ati, umbabarire cyane, ishyari ryarandenze maze bituma mvuga mugenzi wanjye nabi, bityo ubu ngubu tukaba tutakivugana, umunyegereze musabe imbabazi. Isomo ry'umunsi: mu buzima bwawe ntugafate umwanya uvuga ku muntu cyangwa umugirira ishyari,
kuko atacyo kintu cyatumutera imbere kuko ishari ni kimwe mu bintu bituma isi ya none iri mu bukene iri mu rwangano icyiza nuko wajya ufata umwanya wawe munini ugakora imirimo yawe ndetse ukanayiha agaciro kugira ngo ugere kuri byinshi wifuza ukagabanya kuba wavuga ku muntu aguha agaciro icyo ukora n'umurimo ukora kuko ishari ni ahantu ryakugeza kandi nk'uko urushinge rutahagarara gukora niko n'umuntu burya nawe urimo urakora atahagarara gutera imbere nk'uko iminsi nta kintu twakora ngo ihagarare niko n'umuntu uri gukora kandi ari gukoresha imbaraga ze nyinshi atarekeraho gutera imbere kugira ngo tugere ku byo dushaka biradusaba gukora cyane kandi ntago amagambo tuvuga ashobora kuba yahagarika bagenzi bacu kuba bagera kuri ibyo bifuza ahubwo biba ngo abatera ishema ryo kuvuga ati reka dukore ibyo runaka yavuze tumupinge cyangwa se tumuteshe agaciro mujye mureka dufate umwanya munini dukora imirimo yacu tujye twenda kuba